kugira ngo abaganga babashe kumufasha. Baramufashije rero, bakoze ibyo bize byose, ariko umunsi nyine Imana yari yamugeneye uragera kuri iriya tariki. Icyatweretse cyane ko hari mu isi ya nyuma abantu benshi rwose pe barahabonetse kuva yahagera bukeye bwaho. Abaganga, abandi barwayi bari Kabgayi bibazaga ibyo aribyo, kuko byageze aho bagashaka no kutwinuba, ariko babona yuko bitashoboka, kuko abantu baheraga mu gitondo bakageza nijoro saa 5, ugiye navuga saa 5 z'ijoro abantu bakimusura. Abo bantu rero bose bitanze bakagerageza kutugeraho, turabashima cyane. Ndetse n'ubwo byagenze gutyo, hari n'abandi bari bafite iyo gahunda yo kugira ngo baze rwose umusore. Hari abari kuza uwo munsi, hari abaje mu nzira, bageze mu nzira basanga byarangiye nyine, ariko bari babitekereje. Hari abari bari kuzaza muri iki cyumweru, ariko ikigaragara ni uko abantu bose bari bamufite ku mutima. Ibyo kandi birajyana no mu burwayi bwe, kuko ngira ngo abantu aha mu rugo ntabwo bigeze bacika n'umunsi n'umwe. Barahabaye ku burwayi bw'iyo myaka yose tuvuga, nta na rimwe abantu batigeze bamusura. Abo bose rero turabashima, kuko bafashije umubiri we gusunika iminsi, ndetse natwe dukomeza kumubona. Twebwe mukomokaho ndetse n'abuzukuru baje kubona, kuko mu buzukuru bavuze ndetse n'abana bavuze, hari abatari hano bari ahandi kubera impamvu yo gushakisha ubuzima. Ibyo tuvuga rero nabyo ni ubutumwa nabo bwabo, nabo turabufatanije, kuko nabo bamubaye hafi. Hariyo rero umuryango mu bindi bihugu, ni mu bihugu byo muri Afurika y'Amajyepfo, naho bafite abandi buzukuru. Babajwe cyane nuko atahutse, batamubonye amaso ku maso, ndetse n'abatababonye. Icyo navuga rero ni uko muzehe dushatse kuvuga ibyo nakwita ibikorwa bye byiza. Aha ntabwo nakwirirwa mbivuga, kuko namwe muri hano amaso arabaha. Ntabwo abantu bangana gutya birengagije amabwiriza ariho akomeye. Abantu ndetse twagiye dutabaza tudashyizemo imbaraga nyinshi cyane. Abantu twasabaga kuba turi abantu batarenze 50 ngo b'umuryango, ariko abantu nyine buri wese uri hano ndizera ko yibona muri abo 50 b'umuryango waje kumwerekeza. Ni ukuvuga ngo umuntu wese mbona hano uko nabifashe, uko nawe yituye mu bantu 50 bagomba kwerekeza muzehe, agomba kwibonamo. Ubwo rero ni ikintu gifite ubusobanuro, kubona abantu baturutse impande n'impande, abantu baturutse hirya no hino bakaza kwifatanya natwe, bakaza guherekeza uyu musaza wacu. Turabashimira mwese rero, kandi turabizeza yuko natwe tutabura mu byiza ndetse no mu makuba ashobora kugera ku bantu. Muzehe rero ibyo byose tufite ibyo tugomba kumwigiraho,
cyangwa se hari n'ibyo twagombye kuba twaramwigiyeho dushobora kuba twaratandukiriye, ariko uko biri kose tugomba kubikosora byanze bikunze, kuko hari imibanire myiza yagiranye n'abantu. Pesha hari muri mwebwe muri hano n'umuryango turabanza kubiseguraho, kuko yenda hari igihe mugiramo gahunda ntituyabonekemo kandi bikwiriye. Rero ubu ngubu turumva twiyemeje gutera intambwe mu tugera ikirenge mu cy'umusaza wacu, kugira ngo rwose ubuhamya umubano mwiza yari afitanye n'abantu ari inshuti n'abavandimwe. Ntabwo rero twavuga nk'aho ngo turangize, turongera kubashima tubikuye ku mutima, kuko mwatugaragarije urukundo, ndetse hari benshi ahari ndimo kugenda mbona nkabona nabibagiwe amazina tukayibagirwa, ariko mwese turabazirikana ku mutima, kandi igikorwa mwajemo Imana kibahera umugisha. Imana rero yakire ubugingo bw'umusaza wacu, turizera yuko tuzabonana mu ijuru. Sinzi niba umukecuru ari icyo avuga. Mbwiye yuko ibyo nari kuvuga byose nabikubiye mu ijambo tuvuze. Reka dusoreze aha ngaha, bisaba ko wenda hari igihe nikidukundira tumaze gushyingura, n'undi wese wagira icyo yavuga gishobora kudufasha, turaza kumuha umwanya kugira ngo rwose buri muntu wese atahe yumva aguwe neza ku mutima. Gusa ikindi nakongeraho ni uko twagize umwanya mwiza wo kubana na muzehe mu burwayi, twabonaga yuko intege ari nkeya, ntabwo kwihangana, ntabwo twagombye rwose kurira. Amarira dufite yagombye kuba amarira y'ibyishimo, kuko tugeze amahirwe yo guherekeza muzehe neza, kandi twarabanye igihe kirekire tubona ububabare bwe. Reka nsoze subiza uyoboye gahunda ijambo. Murakoze. Mwumvise ubuhamya bwa Wiyalise, ubuhamya bukomeye, kandi nk'uko avuze habonetse umwanya tuzi ko bavuga bya se neza yahereye mu gitondo kugeza nijoro, turabizi. Reka dusabe rero noneho n'abanyamuryango baze baririmba indirimbo, ngo nirangira ufite isomo arisoma, akurikireho pasiteri. Umurongo wa 13 n'uwa 14. Ariko bene data, ntidushaka ko mutamenya ibyo basinziriye, mutabara nk'aba bandi badafite ibyiringiro. 14. Ubwo twemeye yuko Yesu yapfuye akazuka, aba ariko twizera yuko Imana izazanana na Yesu abasinziriye muri we. Nakira ijambo ry'Imana.
igihe cyose Imana ni nziza. Niyo mpamvu muri uyu mwanya turira, dushavuye, dutekereza byinshi kuko duherekeje uyu munsi. Imana irahari kugira ngo ikomeze kandi ihumurize imitima y'abashavuye, y'abababaye bose muri uyu mwanya. By'umwihariko turabwira abana n'abuzukuru na mukecuru kugira ngo rwose ribakomere. Imana irabizi kandi Imana irabakunda. Igihe cyose rero bari mu ruhande rw'Imana, bazishingikiriza ku masezerano y'Imana, Imana izumva kandi Imana izatabara. Imana rero imaze kurema umuntu, Imana ntabwo yaremye umuntu wo gupfa. Izi ni ingaruka z'icyaha. Niyo mpamvu duteraniye ahangaha tubabaye, turira, n'abandi bari ahandi, kuko turi mu isi y'ibibazo, turi mu isi y'icyaha. Niyo mpamvu buri muntu wese uri hano yagombye gutekereza ku mibereho ye, kuko mu gitabo cy'umubwiriza igice cya 6 umurongo wa 5 hakomeza hatubwira ko abazima bazi ko bazapfa, ariko abapfuye bo ntacyo bakizeye, nta n'ingororano bakitegereje ku bikorerwa munsi y'ijuru. Niko Bibiliya yanjye imbwira. Igihe cyose rero turi imbere y'iyi sanduku nk'iyi irimo umuntu utumva, imibereho ye yarangiye, buri muntu wese uri hano yagombye gutekereza ku mibereho ye. Zaburi ya 90 umurongo wa 12, umunyezaburi we yaravuze ati, utwigishe kubara iminsi yacu, bitume dutunga imitima y'ubwenge. Kandi burya kubaha Uwiteka nibwo bwenge, kandi kuva mu byaha niko kujijuka. Niyo mpamvu twese ko turi hano twagombye gutekereza ku mibereho yacu no kwibaza ibijyanye n'imibereho tugira ya buri munsi, y'imibabaro, y'akaga kandi n'amarira. Imana yo isezerana n'abana bayo, Imana iravuga iti, mwese abarushye n'abaremerewe nimuze munsange ndabaruhura, mwemere kuba abagaragu banjye, munyigireho, namwe muzabona uburuhukiro mu mitima yanyu. Icyampa twese ko turi hano tukarushaho gutekereza ku mibereho yacu, tugatekereza n'icyo gukora, cyane cyane kwiringira Imana, kuko iyo yaravuze ati, mwese abababaye, mwese abashavuye, namwe abarira, nimuze munsange ndabaruhura. Icyo dusabwa n'ubushake bwacu nta kindi, dusanga Imana turi mu ruhande rwayo kugira ngo turusheho kuruhurwa nayo. Yeremiya igice cya 29 ku murongo wa 11 hari amasezerano y'Imana. Haragira hati, erega nzijye nibwira nzabagirira, ni amahoro si ibibi, kugira ngo mbarememo umutima w'ibyo muzabona hanyuma, niko Uwiteka avuga. Icyampa tukiringira Uwiteka kugira ngo hirya y'aba ngaba duherekeza uyu munsi, hirya y'abacu banyura mu nzira yo mu gituro, noneho turebe ku Mana, kuko Imana yonyine niyo idapfa. Imana muzayishaka muyibone. Haragira hati, muzashaka mumbone, nimunshakana umutima wanyu wose. Uwo muzashaka si pasitoro, si umukuru w'itorero, si n'umuturanyi, ahubwo ni ugushaka Imana. Nimuyishaka muzayibona byanze bikunze, kuko iyo ubwayo yarabyivugiye, muzashaka mumbone, nimushakana umutima wanyu wose.
muri Yeremiya 49 naho twongera kuhabona amagambo ngira ngo nayo dutekerezeho muri uyu mwanya. 49 murongo wa 11 haragira hati, siga imfubyi zawe nzazirera n'abapfakazi bawe banyizere. Ngiye icyo dusabwa, mbwira abana, abuzukuru, mama, mukecuru turi kumwe nawe ahangaha, icyo dusabwa ni ukwizera Imana. Nitwizera Imana, Imana izatubera byose. Imana tuzayibwira kandi Imana izatwumva. Imana rero nimara kutwumva nibwo tuzayibwira ibitubabaza kandi n'ibidushavuza umutima byose tukabitura Imana. Hahandi Seneza yabaga yicaye aganiriza abana, ababwira ibyanditswe byera, abatekereza iby'amateka y'ibyabaye, aho ngaho Yesu azaba ahari, azajya hicara kandi Yesu azababera byose. Uwo Yesu rero uhumuriza imitima, Yesu ukomeza abashavuye, niwe tugira ngo turarike aze abe mu mibereho y'abababaye muri uyu mwanya, by'umwihariko abagize umuryango. Tutibagiwe n'abaturanyi yabaga ari hariya abaganiriza, tutibagiwe n'umuryango mugari w'itorero ry'Imana aho yabarizwaga. Ibo bose rero nitwisunga Imana, Imana nta kabuza izabane natwe kandi izadukomeza nitugira kwiringira dukuye kuri Yesu Kristo. Mu butumwa bwiza bwa Yesu uko bwanditswe na Yohana, aho niho Yesu yagaragaje ko urupfu ari ibitotsi. Igihe Lazaro yari yapfuye, ndetse abarashiki be barira bababaye bashavuye babwira Yesu. Yesu yababwiye ati, ntabwo yapfuye, ahubwo agenda ate? Arasinziriye. Kuko mu kanya gato Yesu yahamagaye Lazaro ati, Lazaro kanguka. Lazaro agenza ate? Arakanguka. Iyo turi aho ngaho rero twongera kubona ubushobozi n'ububasha bw'Imana. Ubwo rero uvuga ati, ninjye kuzuka n'ubugingo, unyizera naho yaba yarapfuye azabaho. Mbese mwizeye ibyo? Ayo magambo yabwirwaga bariya bashiki ba Lazaro ubwo bari baherekeje uwo bakundaga. Uwo rero twishingikirijeho ni Kristo, kugira ngo arusheho komereho yacu kandi adukomeze. Iyo tugeze mu gitabo cy'Abaheburayo tuhasanga intwari mu kwizera. Intwari mu kwizera turazizi abakunda gusoma ijambo ry'Imana. Nyamara aho nshaka kuvuga ni hehe? Ni ku murongo wa 13 haragira hati, abo bose bapfuye bakizera, batarahabwa ibyasezeranijwe, babiroga birukure cyane, bakabyishimira, bakabona ko ari abashyitsi n'abimukira mu isi. Intwari mu kwizera, abo bose bari inyuma bapfuye batarava mu byizerwa, bakomeje gushikama mu byizerwa kandi bakomeza kuba mu byanditswe byera, kuko nibyo byabayoboraga mu byo bakoraga byose, kuzamura. Nyamara se ibyiratwa byawe ni ibiki? Ni imiruho, ni imibabaro, ni ugutaka, ni ukuribwa. Nyamara iherezo rikaba ari ugusinzira, cyangwa se kuba ubugingo bwacu bugarukira ahubwo bukugarukira. Mu gihe cyose rero tuba tugomba kuba mu ruhande rw'Imana, kuko Imana yonyine niyo ifite kudapfa. Abantu bose barapfa, ariko mu gitabo cy'Itangiriro igice cya 15 Imana yabwiye Aburahamu ati, wehoho uzagenda neza, uzasinzira neza, imvi zawe zizajya kuzimu kandi uzagerayo amahoro. Kuri ibyo atarimo uburyarya, bizera Imana nta kindi bishingikirijeho,
imana irakomeza ikaba mu ruhande rwabo, kandi imana ikumva gusenga kwabo, kuko amasezerano y'imana byanze bikunze abasoreraho mu buryo bumwe cyangwa se ubundi. Ariko icyo twasaba imana nuko imana yatwongerera kwizera, imana ikaturinda gushidikanya cyangwa se gukekeranya, mbese ibi imana yavuze nibyo cyangwa se sibyo. Icyo usabwa ni kimwe, wowe izere. Mu rwa kabiri rwa Timoteyo igice cya 4 umurongo wa 6 tubona iherezo rya Pawulo. Amaherezo ya Pawulo abagize umuryango kubabara nibyo, ariko tubabare dufite iki? Ibyiringiro. Biza ku mwanya wa mbere, ubwo twemeye yuko Yesu yapfuye akazuka, ariko twizeye yuko Imana izazana na Kristo abasinziriye muri we. Icyo nicyo tubabwira, tukibwirijwe n'ijambo ry'umwami wacu. Twebwe abazaba bakiriho basigaye kugeza ku kuza k'umwami, tutazabanziriza na hato abasinziriye, kuko umwami ubwe azaza amanutse avuye mu ijuru, aranguje ijwi rirenga hamwe n'ijwi rya marayika ukomeye n'impanda y'Imana, nuko abapfiriye muri Kristo nibo bazabanza kuzuka. Maze natwe abazaba bakiriho basigaye tubere ko tujyananwe n'umwami, tujyanywe nabo tuzamuye mu bicu gusanganira umwami mu kirere. Nuko rero tuzabana n'umwami iteka ryose. Buri muntu wese atekereze kumva ye uburyo azagenda n'iherezo rye. Imana y'amahoro ibakomeze, kandi Imana y'amahoro irushaho kwihanganisha buri muntu wese uri aha ngaha. Babandi 50 baje kwifatanya n'abagize umuryango, bageze umubare 50, bumvise iyi nkuru bose bababajwe nayo. Mu yandi magambo, bafite uburyo bumwe cyangwa se ubundi babanaga na muzehe na mukecuru n'abana n'abaturanyi n'abandi. Abo bose rero Imana irushaho kubana namwe, kandi Imana ibahumurize mu izina rya Yesu. Amen. Imana itandukanye n'ibigirwamana, Imana nyir'ijuru n'isi, witangira ukaba n'iherezo, uhabwa icyubahiro. Dufite ibyiringiro kuba kwizera yuko abapfiriye muri Kristo Yesu igihe kizagera ubwo uzaba umwana wa Yesu Kristo azaba agarutse, ibituro bizakinguka. Ibi byiringiro bigere ku mitima yacu, dufate igihe nk'iki ngiki utekereza yuko amasezerano ari ukuri, aho twitegura ubwami bwawe. Turacyagomeza kukwereka uyu muryango, umaze kuduha ihumure no kudukomeza, kandi ukomeze Nyagasani gushyigikira mukecuru mubere akabando igihe cyose azagutabaza n'uyu muryango, ujye utabara nk'Imana yacu. Unamara ukomeze kubana natwe kubweza umwami wacu. Reka dusabe noneho abafite izi ndabyo nibazifate. Tugiye kubona hariya ibumoso bwanjye niho hateguwe. Murabona ko ari hatoya, harajya abagize umuryango wa bugufi bonyine, abandi mugume aho muri. Nituva hariya tubagaruka hano. Umusaza garuka kwisi
isi nshya, kuko ijuru rya mbere n'isi ya mbere byari byashize, n'inyanja yari itakiriho. mbona ururembo rwera Yerusalemu nshya rumanuka ruva mu ijuru ku Mana, rwiteguye nk'uko umugeni arimbishiriza umugabo we. Numva ijwi rirenga rivuye kuri ya ntebe rivuga riti, dore ihema ry'Imana riri hamwe n'abantu bayo, kandi izaturana nabo, nabo bazaba abantu bayo, kandi Imana ubwayo izabana nabo ibe Imana yabo. Imana ikomeze guhumuriza imitima, kandi Imana yiteguye guhanagura amarira yose ku maso y'abataka n'abababaye muri uyu mwanya. Imana ibakomeze mu izina imuremye imukuye mu gitaka. Niyo mpamvu mu rukundo rwayo muri uyu mwanya dushubije umubiri we mu gitaka, nyamara ibyo byose bikaba bizwi n'Imana, kandi twizeye yuko ku munsi w'izina Imana izakangurira abizeye bose bagakurwa mu gitaka bagasubizwa umubiri mushya ubwo Yesu azabagarutse. Imana ikomeze guhumuriza imitima. Pasitoro. Indirimbo ya 40 bashyiraho igitaka, n'abandi babishinzwe bigire hino bashyiraho bitonze. Indirimbo ya 40 dukomeza no mame kumbirisha mboje atujana muzi aziza tumuvire rwose akabana natwe. Nimufashe dushima Imana kuba tukiriho tugihumeka. Hari benshi tuzi batakiriho, kandi si iby'umwuka n'iby'umubiri tubarusha. Oya ntabwo genzi impamvu tugihumeka. Bongera umfashe dushima Imana. Reka ndirimbe ndirimbire Yesu, niwe mukunzi wanjye unyitaho uko bukeye uko bwije, ampora hafi ashimwe iteka kuko Yesu anyitaho. Adutira ibyo mu isi byose namugereranya, ashimwe iteka kuko ahorana imbabazi.
nimumfashe dushima Imana kuba tukiriho tugihumeka. Hari benshi tuzi batakiriho kandi si iby'umwuka n'iby'umubiri tubarusha. Oya ntabwo nzi impamvu tugihumeka. Ongera umfashe dushime Imana. Reka dushime Yesu, dushime Yesu, shima. Reka dushimire Yesu kubw'impuhwe nyinshi yagize ku bwacu. Ubu turab'igiciro cyinshi ndetse turi n'ibikomangoma. Yesu dukunda duhe guhora tuvuga nimumfashe dushima Imana kuba tukiriho tugihumeka. Hari benshi tuzi batakiriho kandi si iby'umwuka n'iby'umubiri tubarusha. Oya ntabwo nzi impamvu tugihumeka. Ongera umfashe dushime Imana. Ni byinshi cyane twashimira Yesu, uwamumenye wese afite impamvu ye bwite. Reka tuzamura amashimwe yo mu mutima duhamye Yesu kubw'imirimo yakoze. Arutira ibyo mu isi byose ntacyo namugereranya. Ashimwe iteka kuko ahorana imbabazi. Nimumfashe dushima Imana kuba tukiriho tugihumeka. Hari benshi tuzi batakiriho kandi si iby'umwuka n'iby'umubiri tubarusha. Oya ntabwo nzi impamvu tugihumeka. Ongera umfashe dushime Imana. Nimumfashe dushime Imana kuba tukiriho tugihumeka. Hari benshi tuzi batakiriho kandi si iby'umwuka n'iby'umubiri tubarusha. Oya ntabwo nzi impamvu tugihumeka. Ongera umfashe dushime Imana. Bizaba bishimishije umunsi wa mbere turi kumwe mu ijuru. Bizaba ari byiza urupfu rutsinzwe, umwijima ukuwe n'umucyo utazima. Bizaba bishimishije umunsi wa mbere turi kumwe mu ijuru. Mbega igitondo cyiza cy'umuzuko ubwo Yesu azabaje. Bizaba bishimishije umunsi wa mbere turi kumwe mu ijuru. Bizaba ari byiza urupfu rutsinzwe, umwijima ukuwe n'umucyo utazima. Bizaba bishimishije umunsi wa mbere turi kumwe mu ijuru. Mbega igitondo cyiza cy'umuzuko ubwo Yesu azabaje. Nzatera intambwe nsanganire marayika wanjye undinda.
nzanezezwa no guhagarara imbere fatina ngayanjye taririmbana n'abacunguwe dutere hejuru shima mwami tugeze iwacu aho yaduturiye bizaba bishimishije umunsi wa mbere turi kumwe mu ijuru bizaba ari byiza urupfu rutsinzwe umwijima ukuwe n'umucyo utazima bizaba bishimishije umunsi wa mbere turi kumwe mu ijuru mbega igitondo cyiza cy'umuzuko ubwo Yesu azabaje bizaba bishimishije umunsi wa mbere turi kumwe mu ijuru bizaba ari byiza urupfu rutsinzwe umwijima ukuwe n'umucyo utazima bizaba ibyiza turi kumwe mu ijuru bizaba ari byiza bizaba ari byiza turi kumwe mu ijuru bizaba ari byiza bari byiza turi kumwe mu ijuru bizaba ari byiza ari byiza turi kumwe mu ijuru bizaba ari byiza ari byiza turi kumwe mu ijuru ari byiza ari byiza turi kumwe mu ijuru bizaba byiza bari byiza turi kumwe mu ijuru bari byiza bari byiza turi kumwe mu ijuru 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 ntituzigiye azazira ku manywa cyangwa nijoro aharazaza bugorobye cyangwa umuseke utambitse aratwihanangiririza kuba maze iteka ryose kugira ngo uwazatanguka azasange twiteguye twitegure umwami Yesu ingaruka z'ikibi satani yabibye mu mwana w'umuntu bityo ntiyumvire itegeko ryawe n'uyu munsi rero turacyahura n'izo ngaruka zo kubura abacu bakundaga ababyeyi abavandimwe nyamara tugushimira cyane ko watsinze kandi watsindiye buri mwana wawe wese ukwizera kuri ibyo rero urupfu nk'uru nguru turufata nk'ibitotsi turakwinginze cyane kugira ngo ibyo byiringiro birusheho gukomeza gutsika imitima yacu kugira ngo nubwo twaburira ubuzima bwacu muri iyi si tujye duhana ibyiringiro y'uko vuba bidatinze ugiye kugaruka tukazongera tukabana nawe by'iteka ryose abana bawe bose bari aha ngaha rero umuriza imitima yabo nta wundi ubasha gucengera ngo agere ababaye mu mutima uretse wowe gusa umwuka w'Imana rero akomeze kubana natwe bane n'umuryango umukecuru n'abana abuzukuru abavandimwe abaturanyi kugira ngo nyagasani iki cyuho umusaza asize ugihagararemo nk'Imana ntazagire icyo aburira mu biganza byawe ahubwo igihe cyose ujye wabera igisubizo cy'ibibazo byawe dusabiye buri mwana wawe wese rero watabaye mu mwanya nk'uyu nguyu kugira ngo umuhe umugisha wawe kandi ubwo waduherekeje ukatugeza amahoro ubundi mu kanya uko byagenda kose bamwe bagiye gukora ingendo za hafi na kure ukomeze utubere umwerekeza kandi ibihagaritse abantu umutima
niwe wenyine wo gutabara utubera ahirengeye Imana yacu. Iyi gahunda wayitangiye, waturagiye tukiyitangira, kandi tugushimiye ko n'ubundi shoje amahoro. Turagusabye n'ubundi kugira ngo utajye dutererana, ukomeze ubane na buri mwana wese uri aha ngaha, kandi ikirutaho ibyiringiro byacu birushaho gukomeza gukomera mu Mana, mu izina rya Yesu. Kwizera ngomba nituze mu mutima, Yesu mu mutima utunganye, ngombashe kuba mukushaka. Kwizera niko bashisha kubona mahoro. Kwizera niko bashisha kubona mahoro. Kwizera gutsinda ibishuko, ibyiringiro bikinjira, maze ijwi rito ryongorera rikumvikana mu mutima. Nituze mu mutima, Yesu mu mutima utunganye, ngombashe kuba mukushaka. Kwizera niko bashisha kubona mahoro. Kwizera niko bashisha kubona mahoro. Kwizera gutuma nemera, ngategereza kuzahabwa, kuzibanira nawe Mwami, maze nkakurebesha amaso. Kwizera niko bashisha kubona mahoro. Umurizwa nirihejwe, ndetse nyine nshuti yawe, ifite y'umukiza, umukiza, mukiza, mfite umucunguzi, niwe mfite w'ibyiringiro. Avuga ati ni mu maboko yanjye kandi tujya kugera ku rugero rumwe, nimuze dusangire. Atera intebe hepfo hariya turasangira. Nihuse nagiye dusurana, ariko mbabwiza ukuri, uyu mugabo nubwo yararwaye uko babivuga, wamusangagaho kugira ngo agaragaze uburwayi, akagaragaza umunezero. Namwigiyeho byinshi. Ikindi cya kabiri, nihuse igihe batubwiraga ko arwaye, twabibanye na madamu ati reka ngende mbanze. Igihe nagomba kumusura, nahamagaye uriya muhungu wa Munyaburanga Samuel, nti tugomba kujya gusura muzehe, ati uzaninde tujyane, arabizi. So twagomba kujya kumusuraho, mu kanya abambwira ngo arasinziriye, ariko nshima Imana. Igihe muramu we Ernest yari arwaye bavuga ngo ari Butare, nibazaga uburyo abo bagabo uko ari babiri bafitanye urukundo babana, wagira ngo umwe ni mukuru w'undi ni murumuna w'undi. Ndeba ukuntu yari arwariye mu bitaro, undi arwariye hano.
kubita amaso kuri abakecuru ko ari babiri, ndibaza ngo Mariya azarwaza abagabo ati, kuko umwe ni musaza we undi ni umugabo we. Nafashe igihe cyo gusenga ngo uyu Imana imuruhuje, kandi ibyo mbabura ni ukuri, kugira ngo hari haboneke kurwaza umwe undi aba aruhutse nawe, kuko nabonaga ibintu bikomeye. Reka nshimana ko yatanze igisubizo, kandi ibyo mbabura ni ukuri. Rero ndacyakomeza gushima mukecuru, siwe gusa, abakecuru bose, abagatware babo. Uyu nguyu yari umuvandimwe, nubwo bigaragara ko ari ba mwana, ariko twuzuye kera umuhungu atari yatwara umukobwa wanjye kera. None rero ni ukuri abakecuru barakoze kubona barwaza, yarwaza uyu musaza, nubwo kandi Nesti nubwo arwaye, ariko ni ukuri n'umukecuru we mufashe we namwitayeho. Reka dushime Imana rero, mbasabe ni ukuri urugo rw'umuvandimwe bw'inshuti dukomeze tujye tumusura, tumuhumurize, kandi uko nabo nawe namubonye Imana iramukomeje, kuko nafite ibyiringiro. Imana ikomeze kubafasha, kandi twese duhane umugisha mu izina rya Yesu. Dushima n'Imana ko yabanye natwe muri iyi gahunda, tunayisaba kugira ngo ubwo abantu bari busubire mu rugo bongere kubana natwe kugira ngo bagirane ubu. Rero icyo navuga nyuma y'iyi gahunda ni uko bitewe n'impamvu zihari zugarije igihugu cyacu, zugarije isi, tuzagira umwanya igihe bizaba byashobotse wo kongera kugaruka tuganirize umukecuru ku itariki tutazi, ariko bizabaho. Ariko hagati aho ngaho muri iyi minsi ibyo ari byo byose, n'ubundi uzabona umwanya azajya anyaruka murebe, kuko birumvikana yuko abakeneye nk'uko byari bisanzwe. Ubwo rero turabashimira tuvuga yuko tubabwira ngo ngire urugendo rwiza, bari butahe, abasigara nabo turakomeza kuganira. Iyo tariki rero nigera tuzabamenyesha kugira ngo twongere duhure tuganire, kuko ni ngombwa kandi birakwiye. Rero abafata ingendo ndende nyine birumvikana mwafata ku gafanta cyangwa ku tuzi, amazi arayi nayo bayazane, hari abantu bakoresha amazi bayabazanira kugira ngo amazi arayi. Turabashimye rero nk'umuryango, twebwe ku mutima turabashimiye, tubabwira ngo rwose Imana ishobora byose ibahe umugisha, kandi turi kumwe nk'uko twabivuze kuva mbere. Icyaba cyose ntimuzatinde kutubwira kugira ngo natwe tubashe kwifatanya nawe. Turashimira rero n'abayobozi badufashije mu guherekeza umubyeyi, nabo Imana ikomeze kubafasha mu mirimo yabo, kugira ngo aho muzehe yari ari, turizera yuko hazaboneka abandi bazi za ndirimbo cyane za 200 na ya manota, turizera yuko zitazibagirana. Abarusi buriya barazizi. Murakoze cyane. Asubuhi mapema siku ya Jumapili, baada ya siku 3 Bwana alifufuka. Kufufuka kwake ndilo tumaini letu.
nubwo tubifata nk'aho nk'imfubyi, sinzi uko abandi mu bitekerezo cyangwa mu byumva, ariko n'izi saha njyewe ndi kumwe nawe, ntabwo ansize, kuko uyu musaza yadutoje kubana na adutoza ijambo ry'Imana. Hari umuvandimwe wavuze uyu musaza yari umukristo wo mu itorero ry'Abadivantisiti, yari afite korali yari yarashinze yitwaga Ababirigi. Ibintu byose twabanzaga kujya inama, adusiza akiri mutoya, kuko yashinze urugo mu 1970. Ntabwo turutanwa cyane, kuko yashatse afite imyaka 10. Iyo twahagararanaga mwabonaga ko rwose tujya kungana ntawe uruta undi. Rero abavandimwe muteraniye hano kuri ino si turabana kwihangana tugakomera, kuko uyu musaza tuvuyemo rwose nduko yageze mu ijuru. Ijuru yarikoreye, natwe umurage adusigiye dutere ikirenge mu cye, dukundane nk'uko yabidutoje. Reka ndekeraho, kuko mvuze byinshi byatuma mwererwa ukundi. Murakoze. The emotional speech. Mariro ya koro lambale watu roti kumaso atimwene wake hodari. Mariro ya mwini banja la hantu akara pasogoropa. Mariro yake pepani achiwanga tingocha mariro koma. Mariro alikwinako kutari kumuziki watu kumeti natokera ni kutari kyoncho ife akubanja tinachiona chintu cha nzimu kuri itaneni kuri tikaile limozi tilile limotsi chikana kala chintu chovuta kwambiri bambo wao wa aloti anzatu wa business tipo pakulankula kumene tinakumana ananditumene kuti tipereke chipepeso kuti pepani ndithu mumve kuti pamene mukulira simukulira nokha koma tonse a business apano pali Zulu nafenso tikulira. Ndi mawu amenewa zikomo kwambiri. Zikomo ahayo anakuramaho agwino ifeo tima tokoza kwambiri tikairwe jambo hakuli na festo kumene pi matera tima potoka abale atu muna kirangiza muma teongolera kumaso simma kitaye uzabilo maso Kuchi wa jembeye
wabyemeye. Iyo nibutse iryo joro, ijoro ry'imiborogo, iryo wemeyemo yuko abacu batuvamo, bintera kwibaza iri kuki Nyagasani wemeye ko tubabazwa be n'aka kageni, ni kuki wabyemeye.